turacyabaha ya makuru. Icyo twiyemeje turagikora, tuzakomeza tuyabahe. Tukabakabe ibitangaza makuru The New Times. Kigali Today mu Rwanda. African News ibindi byose tuzahuruza nabyo tubaha makuru. Tuzakonekta, tuzakoresha imbaraga zishobotse tubaha makuru neza kandi agezweho. Turihera ingaya. Mumaze mwumva iminsi. Yiruka. Mumaze mwumva mu matwi yanyu. Bavuga inama ya Afrika na Burusiya. Bayumvisheho n'abayumvisheho. Reka tubahe ibyabereyemo. Ibyabereye mu gikari mu nama yahuje Burusiya na Afrika. Biragoye ko wabona ahantu hatatu cyangwa hane. Mu ntera ya metero ijana. Abantu batatu cyangwa bane mu ntera ya metero ijana. Biragoye. Bavuga icyongereza cyangwa igifaransa. Mu mujyi wa Saint Petersburg. Uwo nabonye namubajije impamvu. Nawe ambaza impamvu. Agomba kuvuga izo ndimi. Nje simvugurwe. Ubwo nararukiye ndarumira. Ntacyo nari kurenzaho. Si mu Burusiya gusa ushobora kujya kwibura mu ndimi. Kuko byose biterwa n'umuco w'ahantu n'ahandi. Nujya i Madrid muri Espagne naho uzatungurwa. Espagne ihana imbibi na Portugal. Byombi ni ibihugu bijya kuvuga indimi zimwe. Espanyol. Portugali. Bifite amagambo ameze kimwe. I Madrid ushobora kulara ugenda ukabura umuntu n'umwe uvuga icyongereza. Wamanuka gato muri Portugali ugasanga naho ni uko. No mu Burusiya ahari kubera inama ya Afrika mu Burusiya niko bimeze. Ibiganiro byose aho biva bikagera byatanzwe mu Kirusiya. Ahubwo habagaho abasemuzi mu ndimi zirimo icyongereza, igifaransa n'icyarabu. Igitangaje muri benshi bayitabiriye ni abakoresha igifaransa. Birasa naho abaturage bo muri ibyo bihugu banyuze muri byinshi kubera Ubufaransa. Magingaya bakaba bashaka kubigobotora kubi na bwiza. Ku munsi wa mbere kwerekeje aho inama yagombaga kubera. Mu nkengero z'umujyi nk'uko bavuga Rusororo ku Intare Arena. Ahantu hagari cyane hubatse mu buryo bigaragara ko bwateganyirijwe inama. Ntabwo ari hoteli cyangwa se inyubako. Si nka kuriya muri ka Kigali hubatse. Gusa si amahema. Kwavuye kuri park. Parking hotel yaducumbikiraga. Dufata umuhanda umuvundo w'ibinyabiziga umutiyaje wari wose. Mbere yo guhaguruka buri wese yari yasabwe kuba yambutse saa kumi n'imwe n'igice akajya kwipimisha COVID-19. Kwitabira inama byasabaga ko uba waripimishije COVID-19 nibura inshuro ebyiri mu gihe cy'amasaha 28. Tumaze kurenga umujyi gato, ambutiyaje yatangiye kugabanuka. Nkwibutse ikintu gito. Mu mujyi rwagati wa Saint Petersburg nta kintu wabona kikumenyesha iyo nama ko ihari. Nta byapa oya. Ahubwo utangira kubibona ugeze hagati y'aho
yaho iri kubera. Buri modoka yagombaga kubanza gusakwa. Umuntu wese uyirimo ikarita ye yo kwitabira inama igenzurwa. Gusa byakorwaga mu minota mike. Mu gihe umupolisi umwe ari kugenzura imodoka, undi yabaga ayirimo afite smartphone iri gufotora cyangwa gusikana buri karita. Uretse aho ugera kuho basakira igikapu bigakorwa n'imbwa zabitojwe, ukongera ugasubira mu modoka ukerekeza noneho aho inama nyirizina ibera, naho ukabanza ugasakwa ariko nabyo bidatinda. Twahageze tukerewe kubera izo mpamvu zose, kuko mu gihe inama za mbere zatangiye saa tatu, twe twari dufite gahunda yo kwitabira inama nyirizina ya saa tanu y'abakuru b'ibihugu. Abantu bari uruvunganzoka, nibyo ntabwo abakuru b'ibihugu benshi batitabiriye. Hitabiriye 17 b'abakuru ba guverinoma 4. Hari delegasiyo nini zaturutse mu bihugu birenga 40. Urugero nka perezida wa Kenya ntiyari ahari, ariko abadepite be bari benshi. Delegasiyo y'u Rwanda yari iyobowe n'umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'ububanyi n'amahanga ushinzwe umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba, Prof Manase Nshuti. Hari kandi umunyamabanga wa leta ushinzwe amashuri y'imyuga, Claudette Irere. Mu bandi barimo abayobozi b'ikigo gishinzwe ingufu za atomike, ambasaderi w'u Rwanda mu Burusiya, umunyamabanga mukuru w'urwego rw'igihugu rushinzwe iperereza n'umutekano, Major General Nzamwita Joseph, n'abandi bake. Abanyamakuru bari baturutse impande hafi ya zose za Afurika bakurikiraga ibiganiro byaberaga mu byumba birenga 40. Buri saha n'igice basimburanaga kugeza mu masaha 2 z'ijoro. Umunyamakuru witabiriye wese yari yatumiwe n'inkindi gitangazamakuru cyo mu Burusiya, ni ukuvuga ngo ibinyamakuru bikomeye nka RT, Sputnik na La Pray byagiye bitumira abanyamakuru bikabakorera na gahunda bazagenderaho. Amakuru nayo yari menshi byari bicika mu Burusiya. Nibiro TV tuba twakugereyo tukaguha kura subscribe, urakoze cyane.